Twongeye kubasuhuza, ni Uwineza Clemence, nk'ibisanzwe tugiye kubana mu kiganiro. Uyu munsi ndabagezaho uko wakora ibihumyo by'ifiriti. Ibihumyo by'ifiriti biryoha cyane, ibihumyo bifite intungamubiri ku buzima bw'umuntu zitandukanye, ibihumyo ku mirire y'abana, ku mikurire, ibihumyo ku buzima bw'umuntu, kuri diyabete, ibihumyo indyo nziza cyane yuzuye. Aha ngaha murabona ni ibihumyo, turakoresha ibihumyo gusa, turakoresha ubuto n'umunyu. Aha ngaha tugiye gutangira tubitegura neza, murabona ko bimeze neza ariko ntiyaburaho utuntu dukeya, tugiye kubitegura ubundi dukomeze tubereke ikiganiro. Muri kubibona aha ngaha turatangira tubitotora, kuko nubwo bifite isuku ntabwo biba bifite isuku ihagije. Murabona aha ngaha ko hari utuntu tw'utwanda, igihumyo ugikuraho utwanda gutya, umera nk'utonoye ugakuraho utwanda. Ntabwo ukoresha amazi ngo ubyoze, ubyogeje uba ubyishe, nta nubwo wenda waharura, ariko biba bifite umwimerere. Aha ngaha uba uteguye igihumyo cyawe neza, ukaza kukirya gifite isuku. Siko byose biba byanduye, hari n'ibiba bimeze neza utirirwa ukorera isuku. Aha ngaha murabibona, iki ngiki gifite utuntu tw'utwanda, utu twanda nyine urwana natwo, ntabwo cyose ukigira, urwana natwo ukadukuraho. Muri kubona aka gashishwa, ugakata ahantu hatameze neza. Byose turaza kubireba, turebe ko tubikorera isuku ihagije, ubundi mbereke uko turaza kubikora nyuma tugiye guteka ifiriti yacu y'ibihumyo. Urabona ni ibihumyo bisa neza, bisa neza cyane, ntago havaho utuntu twinshi two gutegura kuko biba bisa neza. Inshuti zanjye rwose munkurikira kuri cano, ibi bihumyo muzabiteke, ntabwo mu masoko birahaba, biragurwa, abantu barabihinga. Naberetse n'uburyo mu biganiro byabanje, uburyo wabyihingira utiriwe ujya no mu isoko, abana bakagira ubuzima bwiza, ndetse nawe muri rusange ukagira ubuzima bwiza. Muri kubona ukuntu ntutotora, utu ni utwanda mvanaho, ntabwo two ndadukoresha, ntabwo ibihumyo babyoza. Iyo ubyogeje ubwo ntabwo wakora ifiriti, bihita bijwenga. Murabibona aha ngaha ni ukudukuraho gutya, mwakibonye kimeze neza. Byose tugiye kubanza tubitotore tubirangize. Amavuta yahiye, reka tubishyiremo. Muri kubibona guteka bufiriti bye. Biryoha kubi. Nabibonye neza. Nabibonye. Aha ngaha ubiteka nk'ifiriti. Akanya turaba duhiye dusa ukuntu, reka dutegereze, ubundi turajya duhindura tureba uko bimeze. Reka turebe aho bigeze. Muri kubibona ko biri gushya, muri kubona ko byabaye amafiriti. Tugiye kubibirindura, turabibirindura neza byose bimere neza. Muri kubibona. Biri guhumura, biri guhumura, ni ifiriti nyafiriti. Ubundi rero waba ufite nk'abashyitsi, iki gihumyo ukagiteka, ukagishyira mu sorori, urumva, ukishyiriraho akunyu, wanashaka ugakatiraho agatunguru, ubundi ukamuhereza, ararya akakubaza ngo ibi ni ibiki. Muzabigerageze, ndabibasabye, muzakore agafiriti k'igihumyo, ubundi mushyire ku meza umushyitsi yagusuye, ko uzaba warabiriye uzi uko bimeze, uzambwira uko azakubwira. Ntimuzabimpishe mwebwe gusa, muzabimbwire. Urabirya. Ubu ngubu ibi ntetse ni uguhita tubirya n'abana nyine. Murabibona ko byahiye, ubu tugiye kwarura. Mwabibonye? Mwabibonye neza ko byahiye neza neza neza. Tugiye kwarura, wishyirireho akunyu, ubundi twigire ku meza. Bya mbere ngewe ni uguhita mbirya, nta gutegereza ibintu byinshi. Tuba turi guhumura gusa. Mwabibonye? Mwabibonye? Muri kubibona? Tugiye gushyiramo akunyu, ubundi tujye ku meza. Murabibona ko twahishije, reka dushyiremo akunyu. Shyiramo gake, ntabwo ushyiramo mwinshi, ubundi murabibona. Iyi sahani ntabwo tuyikomerezaho, reka dushyire ku yindi sahani twarure. Vanga akunyu kajyemo neza, ubundi noneho reka twarure. Murabibona ko twahishije ifiriti zacu z'ibihumyo. Ubu ngubu tugiye kurya twumve ko inkono twatetse iryoshye neza. Murabibona rwose, reka twumve. Ese imeze ite? Imeze nk'agafi ka fire. Nta cyo kuvuga mfite, hariho n'akandi numva. Bararyoshye pe. Bakunzi ba channel Uwineza Clemence, nongeye kubashimira uburyo twabanye mu kiganiro cyo guteka ibihumyo ukabitekamo ifiriti. Kuva igikorwa tugitangiye kugeza kirangiye, mwakoze kubana nanjye aho muherereye ku mpande zose z'isi. Abareba channel Uwineza Clemence, ndabashishikariza kuzateka ifiriti y'ibihumyo, iraryoha cyane. Mukande subscribe kukazogera, mukande share, mukande like, mukande na comment, mukomeze munshyigikire. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe n'Uwineza Clemence.